Hello baby, bimeze bite se? Meze sawa. Umeze neza? Yego. Abana, reka twiganire kabisa, si byose? Yego. Amazina bakwita? Debora. Bakwita? Debora. Bakwita Debora. Debora, amakuru se? Amakuru ni meza. Hanyuma witeguye gusubiza ikibazo cyanjye se? Yego. Ubu turi kuvugana muri telefone yawe, nuhe musitari ufitiye nimero ye muri telefone yawe? Umusitari mu bijyanye n'iki? Iyo umuntu ari umusitari nyine muri domaine, urashobora kuba ari umukinnyi, ari umuhanzi, ari akina sinema, mu bintu bitandukanye. Uwo ari we wese akanyine aba ari umusitari nyine ahantu hose azwi. Ubwo wamuvuga izina? Wamuvuga izina. Hafi ntabwo njye namuvuga None se izina. utamuvuze izina, uba urumva umuntu yaba ari umusitari? Oya pe, ntabwo njye Ugomba kuba namuvuga proud izina. yuko ari umusitari, sibyo? Ukamutubwira. Oya, njye ntabwo naba proud yuko nabivuga. Ah. Kubera iki se? Erega umusitari ni umuntu muri rusange nk'abandi bose, sibyo? Urumva atari ibintu byoroshye? Ni ibintu byoroshye. Ubu se izi saha turamutse turi gukora ikiganiro, ni urugero, bikaba ngombwa ko wenda mvuga wenda Bruce Melody. Nese Bruce Melody iki kiganiro aramutse akibonye cyangwa wenda bakakimusharinga, ubwo urumva ibyo bintu byaba bikaze bya danger? Ntabikaze, ariko njye Okay, ntabwo for sure. nabikora. Iyo ni sample naguhaga, noneho twagiye. Uko byagenda kose hari umusitari mu Rwanda wemera ushobora kuba ufite namba ye muri telefone yawe, uwo musitari yaba ari nde? Uwo nemera ntabwo namba ye nyifite. Ntabwo namba ye ufite? Ninde? Kuvuga ibintu gutya bitunguranye. Oya, ntacyo bitwaye Imana, ipfa kuba kuzamo tu. Ninde? Ishkevin. Ish Kevin. Turirimbira akaririmbo ke byibuze twumve kariho. Nijwi mfite ntabwo ari iryo kuririmba. Ntabwo ari iryo kuririmba? Ubu se ko njye ndi kukumva kandi turi kuganira. Burya uri kunyumva no kuririmba biba bitandukanye. Turirimbira akantu kamwe byibuze kiwe twumve ibyo ari byo. Aha, pe, ntabwo ko nakaririmba. Uzi ukuntu umubibi wa Mira Ish Kevin ukuntu biba bikubiye se? Ni ibisanzwe ariko. Ni ibisanzwe? Uyu wundi Ish Kevin akunda kwemerwa n'abajama cyane inshuro nyinshi, sibyo? Nko kubona umuntu w'umubibi nkawe wemera Ish Kevin, ibyo bintu biba biri crazy cyane. Njye n'ubundi ariko mu bisanzwe nkunda indirimbo atari zino ziba ziciye bugufi. Kuririmba indirimbo ya Ish Kevin kuri wowe urumva bitakunda ngo bitewe n'ijwi ufite, sibyo? Yego. Basi tubwire amazina y'indirimbo ye byibuze nk'indirimbo nk'ebyiri. Tubwire indirimbo ze, tubwire amazina yazo. Niba umwemera, Urabona uko irashe. byagenda kose uri umufana rero. Hari ukuntu uba uri umufana ariko nyine utamenya indirimbo y'izina rye. Ariko nyine indirimbo ukaba uyizi. Ubwo urumva na Ish Kevin nta nubwo umwemera. Ni ugupfa kubyumva ukumva indirimbo ye gutyo, ariko nyine mba numva rero umuhanzi nafana nuko najya mbonera umwanya wabyo, ubu nirabyitayeho niba umuntu nafana tu. Hanyuma ikintu boyfriend wawe, niba uri kunyitegereza njye The Soft turi kumwe, sibyo? Ikintu boyfriend wawe andusha ni iki? Akurusha inzobe. Andusha inzobe? Yego. Ubu tuvuga duhagararanye hano muri kamera njye ndirabura. Kuri we nyine wowe urirabura n'uburebure arakurusha. Arandusha inzobe akandusha n'uburebure. Yego. Ubu se ko ubu duhagararanye muri kamera nanjye ngo sumba uwe niba ndutse ubona ubwo bigenda Ubwo nyine gute iyo ni muhagararanye? hejuru. Ni muremure nyine cyane, ubwo nawe urabyumva. Ufite umu ex se? Yego. Ni umwe, ni nk'abanga ugereranyije? Ni umwe. For sure se. Ubu ku myaka ufite umaze gukundana n'abajama babiri bonyine? Wapi. Ubwo niba atari babiri byumvikane ko hari n'abandi ba ex mwatandukanye. Oya. Bibaye ngombwa ko ubu tuvugana uretse gatoya. Bibaye ngombwa ko ubu tuvugana bagukuramo amenyo angana n'aba ex wawe, wasigarana amenyo angahe mu kanwa? Nasigarana angahe? Umuntu agira amenyo 32. Bibaye ngombwa ko bagukuramo umubare w'amenyo ungana n'aba ex mwakundanye, Nasigarana 31. Nari havaho rimwe, havamo iryinyo rimwe gusa. Ry'uwo mwatandukanye? Kubera iki? Nyine niwe wenyine twatandukanye. Uyu mutipe muri kumwe ubu tuvugana, uko byagenda kose niba ufite umu ex mwatandukanye, tubwira ikintu umu ex arusha boyfriend wawe muri kumwe ubu ngubu. Ikintu amurusha ni ukutanesha umutwe. Ukunda kumpamagara kenshi cyane. Ngira ngo ndi umuntu ukunda kumpamagara kenshi cyane kuri phone. Umu ex wawe yaguteshaga umutwe. Icyo ni nacyo arusha boyfriend wawe muri kumwe ubu ngubu. Yego. Bya nyabyo? Bya nyabyo. Tukiri aho ngaho, yakundaga kuguhamagara cyane agutesha umutwe. Uwo mu ex wawe na boyfriend wawe muri kumwe ubu ngubu, sibyo? Buri wese ufite icyo wari umutezemo kuri buri umwe nyine, sibyo? Kereka nimba yo kuri we gihari, ariko njye ntacyo. Uwo mwatandukanye mbere? Njye nta gihari nari mutezamo. Hanyuma boyfriend wawe muri kumwe ubu ngubu, mujya gukundana, ninde wabigizemo uruhare cyane kurusha undi? Ni wowe wabigizemo uruhare. Yarakwishakiye. Yego. Ngo mukundane. For sure cyane. Okay. Bamwita Deborah, ari kumwe na The Soft hano kuri Camera Fresh, turimo turakora video ya danger. Arakubwira ati njyewe ati umu ex wanjye yaneshaga umutwe, ubu turi kuvugana. Ase ubwo niyo mpamvu yatumye mutandukana se cyangwa? Njye nkunda umuntu, niyo mpamvu. Urebye niyo mpamvu yihariye cyane. Yego. None umuntu ugutesha umutwe rega buriya abagukunda bakeneye kumenya amakuru yawe, uko waramutse, uko wiriwe, niba wanariye cyangwa se niba byananze, niba warwaye, niba uri muzima. Ntabwo guhora guhamagara buri kanya bivuze ko ari agasuzuguro cyangwa urwango, sibyo? Nese niba umuntu umubwira ko uri mu kazi uhuze, kuki aba atari kubyumva? None se we ntacyo akora? Aragifite. Yego. None se kuki we kuzi ko afite akazi ukumva ko ari kugutesha umutwe, we kuki yemera kureka akazi akakuvugisha? Ko nyine nuko waba yumva uwo mwanya ufite. Atakuvugishije ntiwagira ikibazo nabwo? Reka nta kibazo nabigiraho. Ubwo se ugira umutima ukunda wowe? Ntabwo ndabimenya nimba ngira umutima ukunda, sindabitekerezaho nyine ngo mbyiyumvemo. Niba wumva ko boyfriend wifuza yuko boyfriend watamenya amakuru y'uko waramutse n'uko wiriwe, niba uri muzima cyangwa urwaye, kumva we muri wowe ntukeneye kabimenye, uwo mujya muramukunda se cyangwa murimo murabeshyanya? Ni ukubeshyanya, nta muntu ufite nkunda byanya. Kuki uhitamo kubeshyanya n'umuntu wabyihorese ukava mu rukundo? Ni uko mba numva kuba udakunda. Akenshi ngiye mbibabwira nkumva ntabwo bari kubyumva, ati kamve kugerageza amahirwe, ati okay nimba wumva urimo neza ntacyo bitwaye. Ubuse umuntu yagusohokana? Reka. Kuki umuntu atagusohokana? Barumva ntabwo wapi pe. Ntabwo wakwemera umuja mu gusohokana? Ntabwo nabyemera. Umuniga muri kumwe muri gukundana ubu ngubu bibaye ngombwa wenda akagusohokana agasanga Deborah ntabyumva, byagenda gute? Asohokanye undi mukobwa se byo byagenda gute? Aho nta kibazo nabigiramo. Ntacyo wabigiramo. Guhera ubu tuvugana nitukirangiza ino video, sibyo? Yego. Umutipa we tumukatira kuko we nta mutima wo gukundana ugira, sibyo? Kandi ikibazo nabimubwiye. Oya nta kibazo kirimo aho ngaho. Niba utakwemera ko boyfriend wagusohokana ukiri kuzasohokanwa nande? Njye nyine kuzisohokana n'ababyeyi banjye n'izindi nshuti. Kandi ufite boyfriend? Yego. For sure. Ibyo bintu ntabwo birya nta nubwo binatwika. Njye ndi nkawe nabireka gukundana. We nta mukunzi. Njye ni mu nzira zayo zo kubireka. Mama. We nta mukunzi ukurimo. Yego rwose ndabizi ko nta wundi. Wallahi bazi Soft nakundanye na Deborah namubwira wakwikarumye gutya tukakata ahantu tukajya gufata akantu ko kunywa n'iki n'iki, atereka reka njye nta muntu ujya unsohokana. Ibyo ntabwo bibaho, njye ntabwo njya gusohokana wapi. Mba numva narimo neza tu. Uteye nabi niba ari uko nguko uteye, niba ari uko nguko ukundana wowe ukundana nabi, ntabwo byaba. Nabi cyane ahubwo. Ntabwo ujya ubona romantike noneho ubwo byumvikane gutya. Reka. Icyo gihe ndi kumva ntarakigeza cyo kuba romantike. No hanyuma kuki wumva wakundana kandi ibintu byo no gukundana mba numva nabikora. Ikibazo ni uko umuntu nyine wumva ari kugutesha umutwe cyane ukavuga ati n'ubundi reka mwikize muhereze nimero. Ni nko kumwikiza. Ni nko kumwikiza. Gukunda boyfriend wawe kuri wowe cyangwa gukunda umujama mu buzima busanzwe ni ukumwikiza kubera ko aba yagutesheje. Cyane rwose. Shu wamaye namba n'iki n'iki umutipe akagukurashingira then kugira ngo kuri wowe wumva ugize amahoro uruhuka ku kavuyo urwo rusaku ruri mu matwi yawe ukamuhereza nimero byo kwikiza biri aho ngaho. Kuko iyo umuhaye nimero nibwo kukuvugisha biragabanyuka. Ariko cya gihe utarayimuha cyangwa utaramuha umwanya wawe akomeza gutesha umutwe cyane. Yanagusaba ko musohokana ati ntabwo byavamo njye Deborah sinjya nsohokana n'abajama. Cyane. Sha umutipe ugukunda ndamusabiye. Nawe arabizi ntabwo byamutungura. Iyi video naramuka ayibonye bizagenda gute? Uko yabishaka. Azabifata uko. Guys, we out.